yavuze ko twari turi kumwe ariko mu by'ukuri sano ntabwo asengera iwacu, tumutumira nk'uko dutumira abandi baririmbyi, asengera mu itorero ritandukanye n'iryo nyoboye, aza nk'uko n'abandi baza. Hanyuma rero umunsi bavuze ngo namuhanurire nta n'uko sano kigori yayo rekamfata no mwanya nongere nshimire mwe mwese bamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Update. Simbonero no gukomeza kwifuriza icyumweru cyizi ni Rwanda Update nk'ibisanzwe, gira ngo mashe kumenyera ko tugenda tubageza amakuru atandukanye, ya makuru agenda cicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ya makuru abagenda yandikwa n'ibinyamakuru bitandukanye, ariko ahanini twibanda hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mu byumweru nka bibiri bishize nimba nibuka neza nibwo inkuru yasakaye hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ni inkuru yavugaga ku mukobwa Cadette ndetse n'umusore San Olivier, umusore abanyarwanda benshi ndetse n'abakurikiranye ibijyanye n'iyo nkuru bavuze ko ari umuhemu yahemukiye uno mwana w'umukobwa. Nubwo hari amakuru atangiye kugenda acicikana hirya no hino avuga ko uno mukobwa koko za mpamvu icumi twagarutseho, za mpamvu uno musore yavuze ko yagendeyeho ahakanira uno mukobwa ko batakibanye, ngo zira mpamvu icumi zose zishobora kuba arizo. Ngira ngo hari n'umuntu muri comment nago nibuka amazina ye ngo tumugarukeho, cyane ko nanashanga tunabigarukeho cyane, yabivuze ko yavuze ko we yabanye na Cadette, avuga ko ibyo umusore yavuze bishobora kuba aribyo, ngo nuko bo badashaka kubishyira hanze. Amakuru akaba yatangiye kujya hanze ariko ayo makuru turaza kuba tuyagarukaho mu biganiro byacu biri imbere. Ahubwo reka twigarukire ku mupasiteri Sultani, umupasiteri byavuzwe ko ari we wahanuye ko uno musore atazabana n'uno mukobwa, ndetse uno musore mu gihe gito rwose biza guhita bibaho, cyane ko ngo uno mupasiteri yari yarabahanuriye ko batagomba kuryamana ngo kuko Imana ntibikunda n'ibindi byinshi, ngira ngo mwagiyemo bikurikira. Hanini bakaba baravugaga ko uno mupasiteri nawe yaba yihishe inyuma ya kino gikorwa, abantu benshi bavuze ko ari igikorwa kigayitse, igikorwa uno musore San Olivier yakoze ahakanira ku munota wa nyuma uno mukobwa ari waramutakajeho utwe twose. Bivuga ko uno mukobwa yakoraga utuzi tubiri, yakoraga amanywa n'ijoro, utwo abonye twose aduhereza uno musore kugira ngo abeho mu buzima bwiza, cyane ko biteguraga kurushinga banaguramo ibikoresho n'ibindi byose byari kuzabafasha ubwo bari kwa babanye. Niyo nkuru ngengarutse ngo tugarukeho turebe uno mupasiteri Sultani ibyo yatangaje ku bijyanye n'umubano wa bano bombi, cyane ko uno mupasiteri Sultani yahakanye yivuye inyuma ibijyanye no kuba yarahanuye, yihakana ibyo San Olivier yatangaje ko yamuhanuriye ko batazabana, ahanura ko batagomba kuryamana n'ibindi byinshi yahanuye. Gira ngo mwayikomeje kugenda mubikurikirana ibyo tugiye kugaruka muri ino nkuru yacu yose uko yakabaye. Hanyuma ibijyanye na za mpamvu icumi bivuga ko bishobora kuba ari byo ijana ku ijana, ndetse n'ibijyanye na Cadette uko ubungubu byifashe byo turaza kubigarukaho mu biganiro byacu biri imbere. Reka twigarukire kuri uno mupasiteri Sultani mu kiganiro agiranye n'itangazamakuru, akaba yagarutse ku bintu byinshi ariko twahanini turigarukira ku bijyanye na sano, cyane ko hari abantu benshi bari bagiye bikoma uno mupasiteri bavuga ko yaba yaragize uruhare mu gutandukana kwa bano bomba. Amazina ye ubusanzwe yita Munyemana Eric ariko akaba azwiho ku mazina ya Prophète Sultani. Reka ku buryo burambuye turebe ino nkuru yacu yose uko yakabaye, ariko ku bantu bashya mudusuye bwa mbere ukora subscribe, cyane ko tugenda tubagezaho amakuru atandukanye haba muri politiki, muri showbiz, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi atandukanye. Izina Munyemana Eric cyangwa se Prophète Sultani ni rishya mu matwi y'abakurikirana iyobokamana hano mu gihugu cy'u Rwanda. Akaba yaramenyekanye nk'umunyabitangaza, akaba kandi n'umuhanuzi wivugira ko yasigiwe guhanurira amahanga. Mu mwaka wa 2016 nibwo yumvikanye cyane mu matwi ya benshi ubwo yatangizaga igikorwa cyahawe inyito yo kumenya icyo Imana ivuga ku buzima bwawe no gukira indwara. Icyo gihe yanishyuzaga amafaranga ngo y'ubuhanuzi ku basengeraga mu itorero ry'abishyuzaga 10,000 by'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda, hanyuma ku batarasengeraga akabishyuza 20,000. Ibintu nashaka ko tuza kugarukaho cyane byo. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2018 yahaye abakristo be papier misoire zo kwifashisha mu gihe ngo cy'amage ngo bakemure ibibazo byabo, iby'umuryango n'iby'inshuti. Si ubuhanuzi gusa kuko
subuhanuzi gusazweho kuko n'inyigisho ze zatumye aba ikimenya bose hano mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu Sultani rero akaba yigisha abayoboke be ko Yesu yatanze imbabazi ziteka ryose ku byaha bakoze, ibyo bakora ubu ngubu nibyo bazakora binyuze mu maraso ujya Yesu. Uyu mugabo kandi akaba afite amateka adasanzwe, akaba aratangiye kwiyegurira Imana ari umuririmbyi mu rusengero hari mu mwaka w'1998 aririmba muri korali Impuhwe yo muri ADPR Rubavu. Yaje guhagarika kuririmba amara imyaka igera kuri 10 atazi amarembo yinjira mu rusengero. Profete yagiranye ikiganiro kirambuye ndetse n'ikiganiro kirekire tutari bugarukeho cyane n'itangazamakuru, sinasha ngo tumuvugeho byinshi mu byo bagiye bagano. Rero yavuze ku myaka 10 yose yamaze agisha inama agisha umutima nama icyo yakora nimba koko yakinjira muri kano kazi yamaze imyaka 10. Ibyo byose abivuzeho, avuga ubutumwa bwo kubabarirwa ibyaha bwagaruye umwana w'ikirara mu kazi, avuga kubijyanye no gutangira kano kazi ke no kwiyegurira Imana. Akaba yanavuze kuri coup d'etat yapfuye yo muri Turukiya, ubuhanuzi yari yarayihanuriyeho yabugarutseho nabwo. Aza no kuvuga kuri pasteri Rugagi, uyu nguyu akaba aramwise ngo umuhanuzi w'umwana w'inyamirambo, akaba yamushubije nawe. Ibyo byose na muramba bari nago tubigarukaho cyane ko ni ibintu byadufata igihe kinini, ahubwo yongeye ahanini nkaba nifuzaga ko twivugira ku muhanzi Sano yahanuriye ibyo gutandukana n'umukobwa Kadete yari yutwe yambuye. Ndetse abanyarwanda benshi ngira ngo mu makomenti no ku mbuga nkoranyambaga mu binyamakuru bitandukanye ahantu hose havuzwe ino nkuru, abantu benshi bavuze ko uyu Sano yahemutse agaye mu kirura mwana w'umukobwa kabone niyo zamamba 10 kabone ni byavuzwe byose iyo biza kuba ari ukuri atari gufata uno mwanzuro wo guye mu kirura mwana w'umukobwa akoraga amanywa n'ijoro ngo atume umusore bakundana cyangwa se umugabo we, cyane ko barasezeranye amera neza. Ngira ngo ni inkuru abanyarwanda bikomye uno musore Sano, ndetse ahanini bakabishinja uno mupasteri. Kuri we kuri ubu ngubu rero aba bombi yabo uno musore n'uno mupasteri nta kintu bagatangaje, ariko ku munota wa nyuma uno mupasteri we akabaje atangariza itangazamakuru ndetse anavuga ko ibijyanye n'iyi nkuru byamuvuzweho ko ari we wahanuye ibi bintu ko bizabaho, akaba yabyigurutse avuga ko ibyo bintu bitabayeho, ndetse ni nabwo uburyo burambuye tugiye kureba amagambo yavuze. Kuva mu ntangiriro za Kamena umwaka w'2019 inkuru yamamaye y'urukundo rw'umuhanzi Sano Olivier ndetse na Uwera Karine, akaba akunzwe kwitwa cyane Kadete, bari bamaze imyaka igera kuri 3 bakundana baranasezeranye imbere y'amategeko y'igihugu cy'u Rwanda, rukaba rwarajemo kidobya ahanini rwarahanuwe n'uyu mupasteri Sultani. Binavugwa ko amafaranga yari yarayasangiye n'uyu Sano yari yarayasangiye n'uyu mupasteri wabihanuye. Sano akaba yarashinjijwe mu mbabarire kurya amafaranga y'umukunzi we, kugurisha ikibanza bari bafite n'ibindi by'agaciro gasaga miliyoni 40, ndetse no gusangira ibyishimo byo mu buriri n'abandi bakobwa. Ibi byose yabishinjijwe n'uwahoze ari umukunzi we Uwera Karine cyangwa se Kadete. Iyi nkuru ikimara kugera hose, uyu Profete Sultani n'umwe mu bahise bashyirwa mu majwi ko yahanuriye Sano ngo atandukane n'umukunzi we yari hebeye. Abajijwe kuri ubwo buhanuzi, uyu Sultani akaba yaravuze ko atabutanze ndetse abihakana yivuye inyuma. Ni mu magambo yagize ati mu by'ukuri ati hari abantu bavuga ibintu bitabayeho, ati nge nize ko muri ubu buzima umuntu ashobora gutinyuka akavuga ibintu nawe ubwe mu mutima we aziko bitabayeho. Ati muri uyu murimo rero dukora, ati abantu benshi bavuga ibintu bitandukanye ndetse bakakuvugaho ibintu bitandukanye. Ati wavuze ko nabihanuye turi kumwe, atari ko mu by'ukuri Sano ntasengera iwacu, ati nanu gasengera mu rusengero rwanjye, ati tumutumira nk'abandi baririmbyi tujya dutumira nk'ubusanzwe. Ati umunsi bavuga ko namuhanuriye bira bintu byavuzwe, ati ntiyari yahakandagiye mu rusengero rwacu. Ati hari abantu banezezwa no guteranya abandi, atari ko ndiringira ko uwahoze ari umukunzi wa Sano Olivier atabizi neza mu mutima we ko nabivuze. Ati kandi ndabizi ko uyu mukobwa wakundanaga na Sano azi neza ko ibi bintu nabihanuye, ati ndetse ndanabihakanye. Ati nituziranye, atari ko ibya Sano n'abakristo bose rwose barabizi ko ibyo bintu ntigeze mbivuga. Ati ubwo yahakandagiraga bazi ko neza ko ubuhamya
n'ubu buhanuzi nge nigeze mbukora mu rusengero rwanjye. Sultani akaba yakomeje avuga ko yabifashe nk'ibisanzwe ngo kuko ibihe byo kubeshyerwa we ngo amaje kubimenyera. Ayo ngaya akaba ari amagambo uyu Sultani yatangaje kuri ino foto mubona hangaha mukaba mwabona Prophet Eric Sultani ari kumwe n'abahanzi barimo Sano Olivier uyu ngo yari bumoso ndetse na Columbus wiga mu ishuri ry'umuziki rya Nyondo riri Muhanga. Icyo gihe bakaba bari batumiye gutarama mu itorero rya River of Joy and Hope Ministries rirereye Cosmos hari ya Inyamirambo. Tubibutse ko Sultani Eric uyu nguyu afatanye ubuhanzi n'ubuhanuzi kuri ubu ngubu akaba ategura gushyira hanze ni indirimbo yenshya ya mbere kandi yise Wigira Wirira mu mbabarire. Iyi ndirimbo ikaba yarakozwe na Bobu yayihuriyemo na Rich Muzika ndetse na Asa basengera mu itorero rye ry'uyu mugabo Sultani irimo ubutumwa bwihumure ku mitima ihagaze. Iyi ndirimbo rero mukaba muzayibona mu minsi mike ya iri imbere. Twigarukire kuri Sano n'umukobwa Cadette. Ibintu byari maze igihe bitavugwa ariko kuri ubu ngubu bikaba bigiye kongera kugaruka cyane ko uno musore ndetse n'abaziranye n'uno mukobwa batangiye gukomoza bavuga ko uno mukobwa impamvu 10 zatanzwe n'uyu Sano ngira ngo ni nyinshi nawe si ngombwa ko tuzigarukaho murazibuka zose ngo zishobora kuba ari ukuri kandi koko biramutse ari ukuri nubwo uyu Sano nta kintu yatangaje. Ndahamya neza ko uyu mukobwa byaba byari bikwiye ko urukundo ruhagarara nuko nubwo yabikoze kuriya akabikora maje gukusanya utw'umukobwa twose yari yararuhiye akatujyana ariko mu byukuri nanone nibiza kuba ari byo cyane ko abazi no mukobwa ni ibintu bitari kuvugwa n'abaziranye n'uyu muhungu ahubwo ni ibintu biri kuvugwa n'ababanye ndetse n'abazi neza uno mukobwa. Ibyo byose turaza kubikomezaho mu nkuru zacu ziri imbere. Byo nababwira no gukora subscribe ndetse mugagumana kuri YouTube channel yacu Rwanda Update. Ibyo byose turaza kuba tubigarukaho mu nkuru zacu ziri imbere. Mukomeze mugira ibihe byiza. Rwanda Update nk'ibisanzwe muduhereza ibitekerezo byanyu bitandukanye hanyuma ibijyanye n'aba bombi byo turaza kubikomeza mu biganiro byacu biri imbere. Mukomeze mugira ibihe byiza kandi Imana igikomeza ibane namwe mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi.